kandi ikinguye nta ubasha uwo wahaye ijambo bosi we, uwo wahaye ijambo mana we ararigira. Murekeraho ariko mana yo mwijuru, uzi kuba mwitorera utazi nyiraryo, utaravugana nawe aho manza bigirisha mbona batitiye baca harya baba babaye iki ingorane wagize nizo. Twagiye mu masengesho ahantu ndi kumwe n'undi musore twihina ahantu bwari bwije, naho hari abadamu babiri nabo bihinyemo n'abana babo, umwe afite agahungu undi afite agakobwa, nawe bihinyemo bagiye kubaza umwami. Turimo kubera hari umwijima, noneho twumva turi gusengera nk'hano nabo bari nk'hariya. Umuhungu twari kumwe ateye haleluya, numva abadamu ngo amena amena. Ntiyewe nagize ngo turimo twenyine, ntabwo ari wewe uri wenyine muri uru rugendo, kuko yahamagaye n'abandi. Mukristo yibwiraga ko urimo wenyine, azamutse agasozi karundiwe kureba ibiri imbere, asanga mwizerwa muri imbere. Noneho umudiyakoni n'umudiyakone kaze batongana bate ngo iki? Nubwo waba uri pasiteri keretse ufite mwuka wera. Yesu arabwira ati mureke mbabwire inkuru ikomeye. Muzi ko muri mwe harimo uwa uzangambanira, bati amazimwe wazanye urasobanura wabikubwiye. Umuntu wa mugabo wo kugendera besha ninde wabikubwiye? Yesu ntibari bazi kwamenya byose, bati aratubwira wabimubwiye cyangwa buri wese yisubirira iwabo, nta ushoboye amazimwe turi abantu b'abagabo. Yesu ati rwose ndamuzi umuntu umwe ati ninjye, oya findi irutwa na so araruka ninjye. Yesu ati wewe uri gukanura amaso ngo wanywera urumugise ntabwo ari wowe. Ndati none ushavuga ngo nibwo muzaba abagabo bo gutinya icyaha, nibwo muzaba abagabo bamfite muri, nibwo muzaba abagabo bavukamwe umurimo mugari. Imana ishimwe bamaze kuzura mwuka wera babaye abagabo. Uyu munsi nge nawe turi imbuto zabo bagabo. Abo bagabo bashobojwe na mwuka wera, isi yose izi Kristo. Abo bagabo bamaze kuba abagabo, barahanuye bati nyiriye mushumi nagari Roma basa mufunga. Aravuga ati uretse no gufungwa no gupfa niteguye, kandi ataraba umugabo yatinye umuja. Abo ngabo bemeye gukerezwa inkezo. Bamwe muri abo banyamahirwe babakibihanga. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Dushimye Kristo umwami n'umukiza wacu, kuko turi hano izina ry'Imana yacu rishimye. Kanongere nivuge nitwa Semasheri Gaspari, naturutse mu Ruhengeri niyo wacu. Noneho rero ndashima ubuyobozi bw'itorero mwatuzirikanye mukadutumira kugira ngo dusangire ibyanditswe byera. Haleluya. Mfite sheri n'abana twabyaranye rero turakundanaga. Turakundanaga. Ubwo rero azi ko ndani hano umwanya turavuganye ngeze ishoronye. Ngeze he? Nabwira nti ndi kumanuka ishoronye. Rero yampaye ntashyo muzakire. Imana ishimwe. Muririmbyi hano i Kigali, nkunda abaririmbyi b'i Kigali, ndi gusenga ngo nanjye Imana izantuze i Kigali rwose.
nkwiye gukora umurimo wantumye hakiri kare butari bwira, kuko hari igihe bitazagira ute, n'igihe umuntu akwiye yemwe gukora imirimo ukorana umwete ntizagira ite yewe. Haleluya. Muri make bene data bakundwa, burya undi muririmbyi aririmba ngo hari igihe cyo kubiba, hari n'igihe cyo gusarura, hari igihe cyo gutera imbuto, hari n'igihe cyo kunagira tera. Buriya ushobora kuba kumwe n'umuntu muri no ku manywa, we bukaba bwije we hari ku manywa, nose ugira ngo udafite ibyarya buba butamwiriyeho. Hari abakecuru babiri ahantu nari nyoboye, abadiyakoni barambwiye bati nyabuna mushumba ntikarame, hari abakecuru babiri badaheruka kwigabura, waretse mukadufasha. Abadiyakoni dusanzwe tujyayo, ariko mubibuke tubashyire igaburo. Navuga rero ubwo ejo dufite igaburo, ariko wa gatandatu ngenda fata imodoka nyureyo, tubafate tubazane ku rusengero barya igaburo, tuzongere tubacure. Sibyo se? Nabo bahumurirwa aha hantu. Nushaka kubwira mwicaranye ngo hari igihe utazagera aha, hari igihe buzakwiriraho ubaririza amakuru y'i Yerusalemu. N'abandi mubategure, nohereze abadiyakoni 3 baragenda bategura ba mukecuru barabakarabya. Mana we, iyo butarakwiriraho urayatereka bikemera, ariko iyo bwije urarizamuna ukumva ririmo umusonga, tariko nta kintu kirimo. Naho bwageze bute? Barabakarabya, ndagenda ngezeyo, abakecuru barabaterura bashyize mu modoka. Umwe akabaza undi tugiye kwa muganga. Umwe araza ageze ku modoka, turanyura he? Akabona atazi aho aranyura. Burya ubona bishoboka kuko hakiri ku manywa, iyo bwije ntumenya aho ukandagira. Tubashyize mu modoka, ntwaye imodoka, noneho umwe akabwira undi ariko aka kantu nako aho kanyeganyegeye ndikava kare, ndamenye ko n'imodoka irimo kugenda. Burya ariko umenya ibijya mbere, ariko iyo bwakwiriyeho ntabwo umenya ibijya mbere. Murinzi wemenyesha igihe iwacu se ni muhero, ati joro ryijimye cyane buracya nyuma. Turagenda tugeze ku rusengero, mbwira abadiyakoni ntimuze muterure ba mukecuru. Baraje barabateruye, bahageze ubukwe bwabereye hano niye. Bareba amarindi, wahayobewe se? Nge ndi kubona nahibwiye, uri kubona wewe utari kuhamenya, na undi ni kuhamenya se ndahazi. None undi ni ku rusengero, manzu yari pasiteri watuzanye. Umwe aho kugira ngo asubize undi ararira, aravanti bibyiza nabiherukaga mu myaka 5 ishize. Mana ndagushimye ko nongeye kugaruka ku rusengero. Ayiwe turabarerembye dare ibikobwa byiza we. Bakareba bamama kiriya gikobwa nicyo kwande, naho n'umudamu wanduza. Nawe kiriya jane cyo kwande n'umukobwa wanduza. Ayo koko se yewe we, birirwa bararira. Tubahigaburo ryera, nyuma y'iminsi 2 umwe arataha. Haracyari ku manywa kora,
haracyari ku manywa akora, kuko iki gihe ufite umuntu yaravuze ngo igihe cyatakaye ntikigira gitera. Kadusome ijambo ry'Imana wewe. Soma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igice cya mbere umurongo waho wa 7, paje 119 mu Isezerano Rishya. Arabasubiza ati, si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe Data yagennye, n'ubutware bwe n'ubutware bwe wenyine. Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo azamurwa, bakimureba igicu kiramukingiriza. Ndashaka ko tuganira ku mbaraga z'Umwuka Wera. Ibindi nibuzi kwiyisoza mw'isi ndumushyitsi sinza ihoramo, ahubwo ndi urugendo runjyana mw'ijuru. Ndashaka ko tuganira ku mbaraga z'Umwuka Wera. Iri jambo Kristo n'abigishwa be bari ku musozi, Kristo amaze kuzuka, bya bindi byose byamubayeho, wa musaraba bacu baririmbye rwose, za nkoni na bya biki byose ni kuzima avuyeyo, araza agendana n'abigishwa be. Ku munsi wa nyuma yaragiye gusubira hehe? Mu ijuru. Gusa iyo turi kwiga inyigisho z'umubatizo, babaza abakurikiye inyigisho z'umubatizo, haleluya, amen, umuntu abatizwa imibatizo ingahe? Ni 2. Umubatizo wo mu mazi, uwundi w'Umwuka Wera. Ubatiza mu mazi ninde? Ni pasitoro. Ubatiza mu Mwuka Wera ninde? Ni Yesu. Siko twiza se? Kese wowe niwe warize ibindi. Yesu umwami wacu nawe yarabatijwe, haleluya, abatizwa na Yohana. Abigishwa be rero bari barabatijwe umubatizo wa Yohana, bari barabatijwe umubatizo wande. Uriya mubatizo ushobora kubatizwa ntibikubuze gusambana. Uriya mubatizo, hari umugabo wavuye kubatizwa avuye adiha umugore we. Turumuretse wakubisha umugore ngo no yari kubinza no simumene noneho. Muribuka ko na bamwe mu babatijwe mu bigishwa be barabatijwe ariko ntibareka kugendana inkota. Ati hazagira unyibesha mwereke. Kandi nibyo koko, nigihe bazaga gufata umucunguzi yaravuye tutabinzanaho ugutwa gutereraho. Ntabwo umubatizo wo mu mazi wabuze uwica kwica. Reka da, ntabwo umubatizo wo mu mazi wabuze umugore gukungika n'umugabo utari uwe. Ko yabati kandi aririmba nini wera weye, ariko yari umubatizo wa Yohana gusa. Arawukata hanyuma akikirana. Umubatizo wa Yohana ntabwo wonyine wabwiriza umuntu igihugu tuzajyamo. Hari bene wacu b'abanyamadini bandi, umugabo umwe w'inshuti yanjye ubayo yarambwiye ati ngewe maze kubatizwa inshuro 6. Kuko iyo nakoze icyaha amavuna akaza, ndongera nkihana bakambatiza. Ntubwo bazakubatiza inshuro zingahe? Uriya mubatizo uwawubatijwe wonyine nta wa kabiri urimo, ntabwo yatinya kukugambanira,
ntabwo yatinya kugukorera nk'ibyo mwene data bari bagize bate bamukore. Ugira se ngabo bamukoreraga ibyo, hari umupagani urimo. Urebye amazina yabo no ku marisite ni amazina yombi, irya se na nyina n'iry'itorero. Ariko tuzagushiraho dushaka, kuko babatijwe umubatizo wande Yesu. Rero bariya abagabo babigishwa be bari barabatijwe umubatizo wande. Aba bagabo rero ntibari bazi niyo bava niyo bajya. Ikimenyetso bari kumwe nawe baravuze batari ko uyu mugabo uhora tugende tubwira ngo tujya hana ntafite aho atuye. Rimwe tuba turi kwa ba Mariya, ejo bundi twagiye mu masaka y'abandi turayavuna turayiba. Uyu mugabo urabona gahunda ze nizi. Ntibari bazi ingororano z'uyu murimo, baririmbaga batazi umusaruro wabyo, basengaga batazi inyungu ibirimo. Iyo batijwe uyu mubatizo ushobora guterana mu kanserege, bari bagize ngo amakorari yaje, haje ibimama byinanura n'ibigabo bingana bitya. Nibyo bashyira ku maradiyo ngo ni ibitangaza. Yaryoherwa te ari umubatizo wa Yohana? Ibi bintu bigira ikindi kibirunga bikemera. Ibi bintu noneho rero ntibari bazi iyo bava n'iyo bajya. Baramubwira ntibari bazi ingororano z'umuririmbyi uririmba neza, ntibari bazi ingororano z'umudiyakoni ubirimo neza. Baramubwira batari ko twasize ibyacu n'abacu tuzahembwa iki? Urumva bari bazi ingororano zabo se? Ntibari bazi agaciro k'icacumi n'amaturo wapi? Arabwira turetse ko mutari mwamenye iyo muva n'iyo mujya, abasize ibyanyu ku bwanjye muzavira mwaho. Umuhate wanyu si ubusa ku mwami pe. Dawidi warivuga ati nzapfa ngukorera, tuzazamuka imisozi turirimba izina twamenye, tuzamamaza imirimo ye ababyumva bahinduke. Ico ni ikiririmbo cyo mu majyaruguru, ntabwo cyabafashe cyane. Noneho rero aba bagabo ntibari banamuzi, babagiwe bakararana nawe bakagendana nawe batamuzi. Ushobora kuba muri korari ukayisaziramo utazi nyiri igihugu tujyamo, kandi kundirimba wera weye ukaririmba nka Rakidube ariko utazi nyiri ururembo. Warabareba asanga ntibamuzi, aravuga ati ntawamenya ngabe mu rugo rwanjye ari indaya wapi, ntawamenya ngabe inshuti y'icyaha, kandi ubugingo bukora icyaha buzapfa. Aravuga ati ariko abantu bagira ngo ndinde. Ati shangazi yaravuze ngo ushobora kuba uri Eliya. Undi ati nanjye anko yaravuze ngo ushobora kuba uri umwe mu bahanuzi. Undi ati ariko nanjye kuze duherutse kubidisikasingaho ukuntu ngo avuga ko ngo ushobora kuba ngo uri umwe mu bahanuzi. Yesu atumva rero mureke bakuze wanyu, mureke bamwita abapagani, mwebwe muhora imbere yanjye muri niba ture mukaza hano mu bitaramo mugira ngo ndinde, mugira ngo ibi bintu bizarangira bite, ibi bintu bifite gahunda cyangwa nibyo abantu bahimbye, mugira ngo ndinde. Mwatari ko ntagaye anko manzuri Eliya. Babanaga nawe batamuzi, bamumenye bakora ibyo ashaka, babimenye batinya ibyo yanga, babimenye bamenya ko uyu munsi bariho mukorera Imana nk'abantu bazagira bate batitaye ku by'isi bitagira nyirabyo. Umwe niwe witegereje tumva mwana mwahushije intego kabisa. Nta muhanuzi wavutse baramuhanuye uretse Mesiya. Ba Eliya babayeho ariko bahanga giturumbuko, ba Yesaya barahanuye ariko baje giturumbuko. Umwami wacu yarahanuwe. Yo baravuga ati ndamureba ariko subu, ndamwitegereza nubwo atandi bugufi, ariko mfite ibyiringiro byo ko
muzamubona. Yanu aramuhanura Yesaya aravuga ngo ubutware bwe buzaba ku bitugu bye. N'Emanueli bisobanura ngo Imana iri kumwe n'abantu bayo. Uwo aravuga ati sha ntimumwitiranye. Aravuga ati rata nge nakumenye. Ukizura kwa Yayiro, ukazura kwa Lazaro, ugakiza wa mwana wa mupfakazi, ugakora ku bahumye bakareba, uri Kristo w'Imana. Iyo ukinze ntawe ubasha gukingura, kandi iyo ukinguye ntawe ubasha. Uwo wahaye ijambo bosi we, uwo wahaye ijambo mana we ararigira. Murekeraho murekeraho. Ariko Mana yo mwijuru, uzi kuba mwitorera utazi nyiraryo, utaravugana nawe, aho manza bigirisha mbona batitiye baca harya baba babaye iki, ingorane wagize nizo. Twagiye mu masengesho ahantu ndi kumwe n'undi musore, twihina ahantu bwari bwije, naho hari abadamu babiri nabo bihinyemo n'abana babo, umwe afite agahungu undi afite agakobwa, nawe bihinyemo bagiye kubaza umwami. Turimo kubera hari umwijima, noneho twumva turi gusengera nk'hano nabo bari nk'hariya. Umuhungu twari kumwe ateye haleluya, numva abadamu ngo amena amena. Nti yewe nagize ngo turimo twenyine. Ntabwo ari wewe uri wenyine muri uru rugendo, kuko yahamagaye n'abandi. Umukristo yibwiraga ko urimo wenyine, azamutse agasozi karundiwe kureba ibiri imbere, asanga mwizerwa muri imbere. Asanga mwizerwa muri hehe amuri imbere. Babadamu umwe yarafite akana k'agahungu afite akana k'agakobwa. Mwene data aravuga tumva rero dusange bashiki bacu dufatanye gusenga. Turabegera bati muraho muri bande, bati turi bakanaka, namwe muraje se ngwi sawa. Wa muhungu turi kumwe barahantu yatwiteka aravuze ngo arashaka kuvugana namwe, ariko akavugana namwe ibyo ababwiye mukandika, kuko mwibagirwa vuba. Kubu babajije ngo indirimbo ziririmbe wahazi vuga ngo iki, kandi yahoze aravuga ngo haleluya, umubajije n'igitero kimwe ntiyabimenye. Aravuga ati ro ndashaka ko mwandika. Turavuga tutumva Yesu, twari kwandika ariko dore turi mu mwijima, nta makaramu twazanye, nta makaye dufite, ikindi turi mu mwijima, umucyo twawukurahe. Yesu aravuga ngo ndi byose. Tutariko nubwo uri byose nturita dowa, nubwo uri byose uri koromani, hari ibyo utari byo Mana. Yesu ni byose kumufite, urushe wese ni wagana, izina twamuhaye ni ryiza, Yesu niwe. Abaravuze ngo ndi byose, turavuga tuti nubwo uri byose ariko nturaba n'amashanyarazi muri ubu buvumo se, none turareba dute? Kakana ka wa mama kari gafite imyaka 7, kakaravuze ngo Uwiteka aravuga ngamena mwamena, nonyine kasore uri kwigira ibi, agira ngo kari kwigirisha. Ndetse n'umwana muto wuzuye umwuka wera, ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Gasore uri kwigira ibiki? Kana kaba gatangiye kujya mu rurimi, nabandi wibuza umumarayika kuvuga ati, kaba karavuze ngo Uwiteka aravuze ngo niwe mucyo, none murebe ibiganza birako. Turareba na turava nosha warumye ucagihungu ndireba. Imana yaje mfite ibimenyetso birenze kimwe binyemeza yuko izangirira neza. Ndavuga ndireba Imana yaje, ariko Imana twarayibonye
twarayisenze iyo mana maze twongera imbaraga twagumye mu masengesho ibihome biraritagurika duhamagara Yesu wacu mwama twongera imbaraga twarayisenze iyo mana nayo yemera kuturengera ariko mana we ndamukoma ndireba imana yaje umuco wabaye ubuvumo buri kwaka naho nyina shimwa Yesu ariko ibiganza bya gasore subwo ndibirasha ekuri bishoboka mu bidashoboka namubwira ni ntabwo ibikoreye gutwika gasore ibikoreye kugira ngo tubone uko twandika naho nyina nuko atanumwanyu ubwo sibihiye nabi arakomeza umwana ari muri uhoraho uri mana nakakana kagakobwa nako kagakoramo ntago biri kotsa binarakonje bigeze iravango nababwiye ngo mwandike ndayibwira nti Imana umuco turawubonye ariko nta karamu nta n'urupapuro iravango iranga muntu yawe wayihishe mu gifuniko cy'ikayi izi nibyo dukenyereyeho none se yayoberwa impiga umuntu agendana ego imenya igifuniko nafunitsemo indangamuntu kuko hari mu byondo nizaranga muntu z'udupapuro nyishira mu gifuniko kugira ngo tuticara ahantu hatose ikangirika Imana imenya ko na iranga mu ni data watwese mwiza azi nuko noneho Imana iravuga ngo niba nkoze ibya mbere ibya nyuma byananira bite yakoze biriya izakora n'ibindi ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane yakuvanye mu giturage ikakugeza i Kigali inaniwe kuhagutungira ariko mana niba ari weho niburi Imana none se nitaba Imana irabaswa wanyu ni Imana nyine ibiravuze ngo ibyo nakoze ntabwo ibisigara ibyo ntarakora ngiye kubaha ikaramu kakana kaba mubyeyi nako gatangira amena nyina ati ntabasogeye kwegera ibiti tare amena Uwiteka aravuze ngo muzane urwo rupapuro yandike amaraso asohoka mu rutoki ngewe ndambika cya gifuniko hasi nduwite akirada akana karandika Uwiteka aravuze ngo kandi ni kare kakageze no muri garidiyene inyandiko nziza kandikisha amaraso yako aravuze ngo weho wasabye ibinebe avuze ibinebe wavuze ibinebe avuze ibinebe hanyuma mugende mubwire mushumba Yerikana amaze iminsi afite ikifuzo kimeze gutya mugende mumubwire ibinebe mumubwire ko agisenga yagize ate yumviswe n'Uwiteka uvuganye namwe amen agira ati amaraso arongera yemwe mwabarokora mwe mwaretse tugashaka imbaraga z'umwuka wera karibwo buzima bw'abarokora nibwo buzima uru rugendo n'urugenda gusa uzananirwa uru rugendo nindugenda mu mwuka ntabwo nzananirwa izo ni korasi za zamani n'urugenda n'ubuhanga bwo kuririmba gusa uzananirwa n'urugenda n'ubuhanga bwo kubwiriza gusa bizakama ariko n'urugenda mu mwuka uzashikayo Imana ishimwe aba bagabo ba Yesu rero aba bagabo ntibatinyaga no kurwanira iruhande rwe umwe ati wabizana nakuvuna unatimeshe ngo uhombore noneho Yesu atariko nimuconcomerana mwirinde mutagira mutemana byarwaniraga n'iruhande rwe ngo gutonganira muri korari gusa nawe ahari bararwanaga noneho
umudiyakoni n'umudiyakoni kazi batongana bate ngo iki nubwo waba uri pasiteri keretse ufite mwuka wera. Yesu arabwira ati mureke mbabwire inkuru ikomeye. Muzi ko muri mwe harimo uwa uzangambanira bati amazimwe wazanye urasobanura wabikubwiye. Umuntu wa mugabo wo kugendera besha ninde wabikubwiye? Ntibari bazi kwamenya byose. Bati aratubwira wabimubwiye cyangwa buri wese yisubirira iwabo. Nta ushoboye amazimwe turi abantu b'abagabo. Yesu ati rwose ndamuzi umuntu umwe ati ninjye oya findi irutwa na so araruka ninjye. Yesu ati wewe uri gukanura amaso ngo wanywera umugise ntabwo ari wowe. Undi ati none ushatse kuvuga ko ari njye. Undi ati nawe uri kuranga uwanyoye kanyanga ntari wowe. Undi ati ko ari njye uri kureba ninjye ibesha uvuge ko ari njye. Yesu ati nawe uravuga muri korari umuriro ukaka niwo mubatizo wabatijwe ma ntari wowe. Undi ati none ushatse kuvuga ko ari njye wowe n'ukuntu wananiye umugabo ntari wowe ra. Ntabwo ushatse kuvuga ko ari njye man ninjye. Ati wewe se ubu maze kugira bangahe? Wa mugore Yesu aramubwira ngo mbega ufite umugabo ntawe. Ati uvuze ukuri n'abatanu b'uyu munsi sabaho ntari wowe n'abagore umaze kugira barahagije. Ku murenge wasezeranyeyo n'abangahe mwe ntari wowe. Bigera kuri Yuda aravuga ngo mbe mwami ninjye. Yesu ati dore uko gisa none se atabaye wowe nindi. Yuda ati bahu uyu mugabo yakomeje kunyishiramo nkabona ari kureba nabi simenye ibyari bazi gushaka ibihamya twakubonye mu mutarage murogi si wowe mubivuge narindi yo ryari mwambonye ryari bwe kujya burabeshera abantu umva nzabijyana no kwa mushumba ushobora kuhatsindira kuko ntareba mu mutima ariko mwijuru bazaguhamya bazaguhamya. Yesu aravuga tumva YouTube ugiye impaka uwo turahuriza ikiganza mu mbehe Yuda ati ntambeshe bahu muri kumva ntambeshe mwa ba Petero batarakubeshe kabisa arakubeshe ariko reka twumva ubwo bufindafinze niba burafata. Ntabyo yakoze bizagenda ubusa. Uyu murimo yawumeneye amaraso. Itorero rye ryubatswe ku rutare n'amarembo y'ikuzimu ntazagira ate ntazarishoka. Bashinamwe ikiganza akozemo Petero akozemo inakoramo yongeye gukora Yuda bamufashe ikiganza. Yesu ati Yuda wafata ikijumba ukane kunati. Yuda kakanya Yuda ati bashake bambone birantwara ikize. Petero ati murekurese uzi ko twagize ngo ariko murekura umuntu atanga. Undaho kwihana asohoka agiye kugira ate. Icyanyuma nshaka kuvuga kuri ibi bintu yarabwiye ati abwira Petero ati ariko nshuti yanjye uzi ko nawe uzanyihakana. Petero ati wavuze byinshi turemera ariko aho urabeshe uko nizi imbaraga zindimo imbaraga wifitemo zitayowe na mwuka wera zizashira. Ariko ukuntu njye maze kubicyamamara mwana no ku mashusho media ibyo birarangira ahubwo ukabiciro ry'imigani igikuru. Mbese izina ryanjye ryanditswe mu gitabo mwami Yesu icyo nicyo nifuza kumenya kugira ngo menye uko nkwiriye kwifata. Mwami ejo nazavaho nibesha ubugingo. Muririmbyi w'umuhanga cyane w'umunyabwenge Jehova yiri niba nkubwireho mugisha kandi umugisha arawubonye yibitseho lisansi n'andi mashuri hirya n'akazi keza n'imodoka aritwara n'umugore we sheri. Uragenda muyihe uragenda muri iri ariko aravuga ngo niba nkubwireho mugisha hari ijambo nifuza kukubwira rihora ku mutima wajye
mana icyama nkabona icyo ngusaba. Kugira ifeza n'izahabu ibyo ni byiza kuri jye, kubaho neza n'ibindi nabwo ni byiza kuri jye, ariko hari icyo ngusaba. Uzandindira ubugingo kugeza ku iherezo ryanjye. Harabati sinzi igihe umwijima uzamfatira, iminsi nzamara mu isi ntabwo nyizi sinayimenya, n'igihe uzazira ntacyo nzi, ariko icyo nkwisabira ni kimwe, uzarinda ubugingo bwanjye kugeza ku iherezo ryanjye. Ubwo sa hari icyumweru mudasezeraho abaciyeho ntibabazana hano, ugira se ngo baba bazi itariki bazagendaho? Rero arabwira ati wozangama uzanyihakana, ati barakubeshe, unatuka ngureba. Uraririmba nibyo, uraterana nibyo, ariko kuba waragabanije gusenga nta mbaraga usigaranye. Usa n'uhagaze ku kaguru kamwe pe. Isi yari ifite amaguru atatu, none ntabiri amaze guherema, none isigaranye ukuguru kumwe, nshuti muze tuyivemo. Niko twaririmbaga kera. Niba wariyirizaga iminsi 5 ugafata y'itanu utari, ukaba ubutana kwiyiriza ngo ugeze saa 12, Imana ireba mu mutima ntireba mu gifu. Bene uwo mudayimoni ntiyirukanwa n'ikindi uretse gusenga no kwiyiriza. Petero ararahira, Yesu atumva nshuti yanjye ingwako itarabi kuzaba unyihakanye gatatu. Uko niyizi tukuzi ko burandi muri komite ya korari hiriga nyoboye ministeri, uwo wawuriwe wese nicyo waburi cyo cyose Imana ikuvuye imbere wa mwara. Yesu umwami wacu baramufashe, bamufashe Petero arakurikira, aragenda aho bicaye. Ubwo hasigaye Petero batangiye gutera igiparu, abavuza urukiga nkatwe, kuko ba Petero ngo barabakiga. Iyo tugeze hano i Kigali tugerageza kuvuga nkamwe bikananga mukatuvumbura. Nanjye nitwa Semageri Gaspari, uye Murengeri. Aho batuyewe uko wakwirushanya kose urukiga ntirwagira gute. Petero abateruye amagambo ngari kuganira, umbara mwabahungu mwe, abandi bati yewe ariko uyu nguyu asa nabo mubigishwa. Petero ati ntimpamo Imana da, mukansaraga nagiyeyo ariko ntago ndumupende, biriya byabo ni iby'abasazi, ni feke. Ariko ibuka ko byakugize icyuri cyo, urabisuzugura ariko nibyo bigutuje muri uyu mujyi. Maze gusobanuka kameme, ntabwo nkiri umuntu wakurura nk'ihene, nyamara ukiza watunzwe na diakoni, utungwa na Nuza mwene data w'umukirisitu, akorera Imana guha akazi, none ururi ndege ukajya Dubai, urasanga ibyo bintu ari iby'abashenzi. Ntabwo ari iby'abashenzi, ni iby'abarebye kure. Ni Imana igumugisha, ni iby'abarebye kure, ni iby'abarebye kure, none umaze kubisuzugura. Murya mugahaga ntimuzibagirwe gukorera Uwiteka no kumugira gute. Hari iwacu umuntu kiga hari indirimbo turirimbaga, yo no korale naririmbagamo, ariko nanacyaririmba rero rimwe njyanjyayo. Abimana yahaye ubutunzi nibwo bari gufata bakajya gusambana, abimana yahaye amafaranga niyo bari gushora bakajya gusinda, abo yahaye kuba
bubaka amazu meza bari kuzanira mw'inshoreke bagahemuka. Mwicare mbaganirize tuganire ku by'uru rugendo, abari imbere basubiye inyuma n'abari inyuma bagiye imbere. Umurengwe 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 wishe abantu. Hari abakristo mwazinutswe iby'Imana mumeze nk'umuntu wahaza agatwi k'ikigega. Nyamara Imana umubyeyi wacu abari indushi yatubereye karuhura. Ngo nyinshi twahoraga dushonje, Imana yacu yari yaraduhaye amahoro. Nyamara Imana yatubereye byose, n'abarabahanya yadukuye ku cyavu. Umuririmbyi w'umuhanga aririmba ati akagasura dufite niye kumana we. Hari umwana warebye ifoto ya nyina abaza se ngo pa ngo kino gikobwa ko ari kibi ni cyane, ngo ariko niki gisore ni ntakigenda, ngo urabona ibi bipataro bingana bityo, naho se ninje na nyoko wa mushenzi we. Tuzi kwambara na za simoro. Nge nkiza hano natumiwe na Pasiteri Karangwa bwa mbere, naje nambaye inkweto za Madoro n'ishati ye. Cyo mu giterane hano bati twabonye umushitsi. Yego nubu na nibyo bakiga, ariko ko biri nagerage. Baravuga bati weho umeze nk'umwe muri ba bana toya, kuko intango n'umupende. Abaricaye mu mwanya sinzi ukunda agashirira katarutse kati tu Yesu bati n'imvugo yawe ni uretse ko mushaka kwivanga n'abandi, burya umurokore wapfukamye agasenga hari ikimugaragaraho. Abafite inkovu z'ibyo bintu, herega nta ngono yatetse ibura ubukoko. Niyo bamuhemukira avuga ngo nukuri Yesu azaguhana, kandi ndigiheruka mu nzu ye. N'imvugo yawe Yesu we nukuri niwabikora nzasubira gusenga. Umvama kuko Yesu cyamuriyeho ntabwo yagenda buyeriyeri. Amwe yakanyubwa kangahe noneho sinzi wavuye hanze niba yaravuye kwihagarika kandi agigishira kiti uwera nyiringabo uracyahakanamwa kiti rwose sinzi icyo munshakaho. Akivuga gutyo Isaki biravuze ngo uretse kwivanga mwari mwarahamagawe. Kiti cokora hari ibyo yavuze mbona ko ari yivuganye na kirere mwene y'amaso gutya kirebana na Yesu. Aravuga ati sha nakubwiye ko abadafite mwuka wera iminsi zabagaragaza. Gisohoka kiri kurira. Rero Yesu umwami wacu yagiye mu gituro arazuka ni muzima. Haleluya. Ariho ni kenshi twifuje umunezero ndibyemera, twifuje ibyishimo byuzuye ndibyemera, twashakiye mu mafaranga biranga, dushakira mu mashuri twize biranga, hari n'abageze mu miryango biranga, tukugezeho Yesu tubona biremeye. Biremera muri Yesu biremera, biremera muri Yesu biremera, biremera
kera wo muri Yesu biremera arazuka. Aya magambo twasomye yari ahagaze ku musozi wa Elayono. Yuda yari yiyahuye, Petero ari kumwaragurika. Bati na mbere ngo hari nawe yabatumye ati mujye kwirukana abadayimoni. Bageze bati shetani vamo wanjijiwe, Yesu aradutumye ngo tukwirukane, uraba utavuyemo turakubikwereka. Shetani ati dore uko bisa. Baraza bati reka tujye kumubwira none ko wihaye gusuzugura. Araza kuvuna. Biraza biti twakoze ibyo watubwiye, tunayitukaye, turayihaniza tuyiha gasopo. Yanga kumuheza ati ya bene uwo mudayimoni ntirukanwa n'ikindi. Hari imbaraga zirukana amahembe, ntabwo ari nyeganyega uvuge ngo ameno wapisha. Hari imbaraga zirukana ibitega, hari imbaraga zinaniza amarozi. Ntabwo ari humeka, bwira ikibambasi, ku kibambasi higi mu masaha. Shetani rero giti wazunguza ikibuno wagira uti ihembe bakoherereje rirakukanuza ijisho. Yesu arababwira ati bimeze bite? Baramwara bati nukuri ntabwo twari tuzi kuzazuka. Yanarazutse barabiyoberwa kandi yarabibabwiye. Yesu arababwira ati rero ntabwo nabarenganya, hari imbaraga mwagakwiye mutari mufite. Nta mpamvu mutari kungambanira, nta mpamvu mutari kunyihakana, nta mpamvu mutari kurwanira mu nzu yanjye. Mwari mwarabatijwe umubatizo wande wa Yohana. Muhumure rero nubwo ngiye kugenda. Kirya gihe ntaco mwarico, ariko icyakora nubwo ibyo byose byabayeho mugahuzagurika mugakora ibyo mutagakwiye gukora, icyakora muzahabwa iki? Ntabwo muzasaza mutyo, ntabwo nzabareka ntyo. Mwabatijwe umubatizo w'amazi, ariko ndashaka kubabatiza umubatizo wa Mwuka Wera. Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nagira ate naba, nibwo muzaba abagabo. Mbarizo muri kumwe ngo ubundi bari bo buriya. Haravuga ngo nibwo muzaba abagabo bo gutinya icyaha, nibwo muzaba abagabo bamfite muri, nibwo muzaba abagabo bavukamwe umurimo mugari. Imana ishimwe bamaze kuzura Mwuka Wera babaye abagabo. Uyu munsi nge nawe turi imbuto z'abo bagabo. Abo bagabo bashobojwe na Mwuka Wera, isi yose izi Kristo. Abo bagabo bamaze kuba abagabo, barahanuye bati nyiriye mushumi nagari Roma basa mufunga. Aravuga ati uretse no gufungwa no gupfa niteguye. Kandi ataraba umugabo yatinya umuja. Abo ngabo bemeye gukerezwa inkezo. Bamwe muri abo banyamahirwe babakibihanga, abandi barundwa amabuye babateka mu mavuta. Babonaga irembo riri hafi, ndetse gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane. Umukiza bari aho hera, nifuza kuzagerayo nkaririmbana n'abawo indirimbo zo kunesha. Muririmbyo hano mu bibara rero ati bagiraga iki yemwe, bari bafite iki? Abo ifoto y'urwibutso
barayidusiye. Hanyuma uwa hano hirya muntu uza hano gatoya aririmba ati burya mu cyari hari mwibanga, koko mu cyari hari mwibanga, icyo cyari cyaritswe ryari, icyo cyari cyaritswe nande, wambwira iby'icyo cyari ukabinsobanurira ngo umenere iryo banga. Undi ati icyo cyari cyaritswe na Gihangange, kandi muri we harimwo ubugingo, ubwo bugingo n'umucyo w'abantu, burya mu cyari hari mwibanga. Iro mwicaranye ngo Mwuka Wera nibanga, uwarihawe ntazapfa gupfa. Hano mu Rwanda hari inganda nyinshi z'amata, ni Dokigozi, Nyabisindu n'izindi ntabuze. Ndababwira ani mata meza yabonetse, mw'ijuru naho zigira zite. Abadashaka kuyanywa uwahuye wararirimba ati abayanyoye bose, ariko abatarayanywa mushaka kunywa iki? Ugwagwa. Twabaga turi muyita tutukaririmba tuti yandutiye byeri na za mitsingi barata, yandutiye byeri na za mitsingi, niyo mpamvu nywa igikoma kandi nacyo kibuze, nanywa amazi nkamushima Yesu. Yandutiye byeri na za mitsingi barata. Urumva amakorasi ya zamani. Ayo ntaya zamani. Urumva? Undi ati Bana y'Umwuka Wera tuyikomereho, Imana y'Umwuka Wera tuyikomereho, impano irahenze ntiwayibona i Dubayi, uyu mugi ntibayicuruza, ntigura amadolari, nyirayo ni uyitanga. Iyi mpano y'Umwuka Wera tuyikomereho, iyi mpano y'Umwuka Wera tuyikomereho, iyi mpano iratwubakiye, twambitse amakoti, bano yaduhaye ijambo, ni kubwayo, iyi turiho kubwayo, yubaka amakorari akabyibusha umurimo. Iyi mpano y'Umwuka Wera tuyikomereho, Dubayi ntibayicuruza, na Matewusi ni Remera. Iyi mpano niyo idutunze, yatugize abagabo, iyi mpano iratwubakiye. Iyi mpano y'Umwuka Wera tuyikomereho, mpano y'Umwuka Wera tuyikomereho. Iyi mpano yirukana amahembe, yirukana ibitega, yirukana nyabingi. Iyi mpano burya irashoboye, itunze abagabo, yavuganye natwe. Iyi mpano y'Umwuka Wera tuyikomereho, nimurekeraho. Aravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga, Umwuka Wera nabamanukira. Nta mugore uzaca ku mugabo we yuzuye Mwuka Wera.
nta mugabo uzaca ku mugore we yuzuye mwuka wera, nta mwana uzanywa ababyeyi ngo abanywane urumogi yuzuye mwuka wera, nta mukobwa uzishingira ngo yiyambure indangagaciro z'ubwari yuzuye mwuka wera. Cyokora mwuka wera ni imbaraga zinanizwa. Niho dusoreje. Mwuka wera ni imbaraga zigira zite? None ko nabonye ari gusambana kandi yaravugaga indimi. Mwuka wera ni imbaraga zinanizwa. Mugiye wumva kutagifite urukundo, menya yuko yabonye kuyoborwa n'umubiri wawe musa utigaru kadusha kuwo mwuka wera ni Yesu wautugeneye dushaka uwo mwuka wera ni Yesu wautugeneye. Uyu mwuka arananizwa. Iyo watangiye kubona umugabo uruta uwawe, mwuka arananirwa. Akubwira tumva rero mbana n'abagore bintahemuka, kabana n'abagabo bintahemuka, mbana n'abarokore bintahemuka. Rero ariko mwuka ni imbaraga z'ingingo zikagaruka. Haleluya. Ni imbaraga z'ingingo zikagaruka. Niba bigishwa batarabaye abagabo badafite mwuka, weho uzabiki nutamugira. Niba bigishwa barahemutse bari kumwe nawe badafite mwuka, weho mwuka wera nutamushaka ngo agashoboze. Aha bigishwa bananiwe uzahashobora. Ntago bishoboka rwose. Tugiye gusenga Imana. Uriya muririmbyi wari mu Gatenga, ndabashimira nyir'ururembo, amaboko ye niyo yandamiye. Nahuye n'isayo gahinda gasaze, ntiyemeye ko ngwa mu nzira. Ahanyura haranyerera cyane, hakeneye mwuka wera w'Imana. Ahanyura hari abagabo banyereye baragarama, n'amapatara bashwanyukiraho. Ahanyura haranyerera cyane, hari abana b'abasore bagiye gutunga abamama baruta ba mama wabo. Ahanyura haranyerera cyane, hari abiyambuye indangagaciro z'uburokore. Nahuye n'isayo gahinda gasaze, ntiyemeye ko ngwa mu nzira. Akongera ajya gusaka amango, hari aho nageze ndananirwa, ngera ku munota wa nyuma. Nyir'ururembo anyereka amabuye, nyakandagiraho ndaharenga. Utuzuye umwuka nyir'ururembo yakugira inama ati, hari aho nageze ubuzima bwo mu mugi buranshanga n'amadeni n'ibiki, nkabona telefone za buri mwanya namutwara, akabona amamesaje, murabona ko mudaheruka kwishyura, rero ingwate yanyu turaje tuyiteze. Hari aho nageze ndananirwa, na repetisiyo sinayijyamo. Nyir'ururembo anyereka amabuye, nyakandagiraho ndarenga. Mumena Imana icyubahiro. Uyu ngwate ntabwo yagurishijwe, nta kibazo ndashye. Haleluya. Hari aho nageze ndananirwa, mbona n'abana ntagifite icyo kubaha. Ubwo kandi imiryango nayo irohereza amahembe, ndetse n'impusi zikaza ngo muraho niwunyira. Ngera ku munota wa nyuma, nyir'ururembo anyereka amabuye, nyakandagiraho ndarenga. Noneho akamango, ariko ngeze imbere mpura n'abananiwe bagarutse. Nkabona abantu baje mu giterane batazanywe no gushaka mwuka wera, ahubwo baje gutereta. Dore umwana ukeye, dore umwana uyiye, dore umwana ca, ewana ca, abarokore bagira abadamu mwana.
mpura n'abananiwe bagarutse kandi barabatijwe bafite n'amafisha y'ubukristo, wababaza ngo musengera he? Nsengera muri ADEPR. barambwira ngo imbere birakomeye, nta mugabo udatereta, nta mugore utagira inshuti, nta musore mwana, urumva se? ndababwira nti mwinkerereza, nyir'ururembo arantegereje. ndababwira nti mwinkerereza, nyir'ururembo arantegereje. nahuye n'abapasito, turashinga amacano, nje ndi bishop, nanjye ndariki bishop, nje ndaposo mwana, ndashinga cano, nje mpanura mvuge ngo hereza miliyoni 10 nkubwira kuri Kanyarira haracyabaho se. ndababwira ndi mwinkerereza, nyir'ururembo arantegereje. noneho haragera akanyisha ati ayi, nyir'ururembo akomeje akazi ko kunkomeza, nariye imbere azanyamutsa, kugera ngejeje yeye, muhumure mwese kugera ngejeje yeye, iwacu hariho kugera ngejeje yeye. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV.